Yesu ashimwe, waramutse neza, uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, ukubere umunsi mwiza. Ubuntu bw'Imana bugwirire mu buzima bwawe, imbaraga zo gukora iby'Imana ishaka zigwirire muri wowe, kandi utunge igitekerezo cya Kristo muri wowe. Nongeye kubashimira mwebwe mwese dufatanya gusoma ijambo ry'Imana kugira ngo rigwirire muri twebwe. Imana iguhe umugisha, we twagendanye urugendo rwose, tugeze ku gitabo cy'Ibyahishuwe, turenda kukirangiza. Niba twarabanye mu gusoma isezerano rishya ryose, Imana iguhe umugisha. Tugeze ku gice cyawo cya 19, niba kandi utarashoboye gutangirana natwe, ntacyo bitwaye, nabo babifatiraho bigeze. Icyangombwa n'icyo tugambiriye ni ukugira umuco wo kugwiza ijambo ry'Imana mu mitima yacu, bikaduhindukira ubuzima. Ibi bintu birimo ubutunzi butagira ingano, kandi umwanzi Satani arabuduhisha, umukristo akabaho atagaburira umwuka we wa mwimbere. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zo gusohoza icyo rivuga mu buzima bwawe, kandi ntabwo wahinduka utazi n'iby'Imana igushakaho. Iby'Imana idushakaho byose bibikiwe muri iri jambo. Rifite imbaraga zo kudukosora, kuduhanira gukiranuka, guhindura byinshi mu mitekerereze yacu. Rero reka dusome ku gice cya 19 cy'Ibyahishuwe. Urumva dusigaje ibice bine gusa tukaba turangije igitabo cy'Ibyahishuwe. Ku murongo waho wa mbere n'uwa kabiri aravuga ngo, hanyuma y'ibyo numva mu ijuru ijwi rirenga risa n'iry'abantu benshi bavuga bati, haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu, kuko amateka yayo ari ay'ukuri no gukiranuka. Yaciriyeho iteka marayi wo ukomeye wononeshaga abari mu isi ubusambanyi bwe, kandi muhoreye amaraso y'imbata zayo. Inkuru nziza irimo ahangaha ni uburyo byagendaga bihindagurika. Niba warasomye igitabo cy'Ibyahishuwe, wabonaga igihe kimwe Yohana yerekagwa amakuba n'ibyago biri mu isi, ndetse imbaraga za Satani zirimo gukorera mu isi n'uburyo zinanizabera mu buryo butandukanye, ariko mu kandi kanya gato yakongera akerekwa mu ijuru, umunezero uri mu ijuru, ibikorwa bikorwa mu ijuru. Ibingibi rero birakwereka ko Satani adafite ijambo ryanyu ku buzima bwawe. Ngo hanyuma y'ibyo numva mu ijuru ijwi rirenga risa n'iry'abantu benshi bavuga bati, haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu. Cyatumaga banezerwa si ikindi, nuko uyu maraya ukomeye wononeshaga abari mu isi ubusambanyi bwe yaraciriweho iteka. Ijambo rya nyuma, nshuti y'Imana, rifitwe n'Imana Data. Ubutsinzi buri mu ruhande rw'Imana Data, buri mu ruhande rwacu. Ntabwo Satani azagira ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Ku murongo wa 7 kugeza ku 9, ngo tunezerwe, twishime, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye, kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye. Uwo mwenda w'igitare mwiza ni wo mirimo yo gukiranuka yabera. Arambwira ati, andika uti, hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama, kandi ati, ayo ni amagambo y'ukuri kw'Imana. Tunezerwe, twishime, duhimbaze Imana yacu, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye. Hari umunsi umugeni wa Kristo wamaze iminsi yiteguye, hari umunsi w'ubukwe, hari umunsi w'ibirori nyamukuru. Ndakwinginga kugira ngo utazabura aho ngaho. Abangaba bari muri ubu bukwe ngo bafite imyenda y'ibitare kandi myiza irabagirana, iyo mirimo yo gukiranuka yabera. Ndagira ngo ubeho witeguye mu nshingano ufite mu buzima bwa buri munsi, ariko ntukarangare ngo wibagirwe amakuru y'uyu munsi uzaba ari igitangaza. Ngo ikindi, hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama. Ngo aya magambo nayo ukuri kandi nayo kwemerwa. Ese waba uri mu batowe? Ese waba uri mu bahamagawe? Ese hari icyo waba warabikozeho? Ikindi batanga iyi shusho y'ubukwe bw'umwana w'intama ni ukugaragaza intimate relationship, cyangwa se ubusabane muri intime bwimbitse bw'umugeni wa Kristo ndetse n'umukwe. Ubusabane bwimbitse bw'abana b'Imana n'Imana yabo. Amagambo nk'aya ngaya tongeye kuyabona muri Yesaya 54 ku murongo wa 5, aho Imana ivuga ku Bisiraheli ko izabishyira nk'umugeni, ko ibabereye umugabo, nubwo ari Imana yabo ariko ibabereye umugabo. Icyo bishushanya si ikindi, ni ubusabane bwimbitse, ni nabwo usabwa guturamo. Mu by'ukuri ubundi nta mwana w'Imana wagombye kubana n'Imana mu buryo buhushuye. Niyo mpamvu Imana idusaba kuyikunda n'umutima wacu wose, ubwenge bwacu bwose, n'imbaraga zacu zose, n'ubugingo bwacu bwose, kuko ubusabane twagenewe n'ubu ngubu buri intime bwimbitse. Ku murongo wa 10 ngo, nikubita hasi imbere y'ibirenge bye kumuramya, ngo ariko arambwira ati, reka ndimbata mugenzi wawe, kandi ni mugenzi wa bene so bafite guhamya kwa Yesu. Imana aba ariyo usenga, kuko guhamya kwa Yesu ari umwuka w'ubuhanuzi. Yohana yaragiye kwikubita imbere ya marayika wavuganaga nawe kugira ngo amuramye, kubwo kubwirwa ibikomeye n'ibintu bitangaje. Ngo agiye kumwikubita imbere ngo amuramye, ngo aramubwira ngo, reka ndimbata mugenzi wawe, kandi ni mugenzi wa bene so bafite guhamya kwa Yesu. Imana aba ariyo usenga. Biratangaje uburyo marayika uba imbere y'Imana, marayika urimo gutumwa n'Imana kuvuga ibintu bikomeye,
atemera guhabwa icyobero kigenewe Imana. Ariko abana b'abantu tujya tugwa mu mutego ukwemera kuramywa n'abantu. Ndakwinginze imirimo wakorera Imana uko yabingana kose yazabitangaje yazabikomeye, ntuzemere aya mashimwe yagenewe Imana ko yaba umugabane wawe. Duhore turwana n'umutima wacu kugira ngo cya bugufi icyubahiro n'ikimana bitari ku munwa, ahubwo byahindutse ubuzima. Icyubahiro kirasindisha, abantu baragikunda cyangwa abantu twese turagikunda, ariko ni byiza kutoza umutima wawe kudatwara icyubahiro cyari kigenewe Imana. Ku murongo wa 11 ngo mbona ijuru rikinguye kandi ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru uhetswe nayo yitwa uwo kwizerwa kandi uwukuri, niwe uca imanza zitabera akarwana intambara zikwiriye. Ku murongo wa 11 yambaye umwenda winditswe mu maraso kandi yitwa jambo ry'Imana. 16 ngo kandi ku mwenda we no ku kibero cye afite izina ryanditsweho ngo umwami w'abami n'umutware utwara abatware. Ibi twese turabona ko harimo kuvugwa Yesu Kristo. Ukuntu bavuze amazina ye cyangwa se ibimugize byongeye kunezeza umutima wanjye. Bavuze ngo uhetswe niyo farashi y'umweru yitwa uwo kwizerwa. Kristo ni uwo kwizerwa, ngo yitwa uw'ukuri. Ibyo kubwira byose nibyo, ni uwo kwizerwa. Abantu bashobora guhemuka, dushobora guhemuka, yewe n'umuntu wizeye ugashyiramo icyizere ashobora guhinduka, ariko Kristo yitwa uwo kwizerwa. Ibyo bigutere kutanamuka mu rugendo ngo uvuge ngo abantu barahemutse Imana yaratinze. Yitwa iyo kwizerwa, ntizigera itinda, izakorera ibintu byose ku gihe cyayo. Barongeye baravuga ngo niwe uca imanza zitabera. Hari igihe haba akarengane mu bantu, umuntu akakurenganya ukabura proof n'ibizakurenganura. Ni ukuvuga ngo ufite proof, ufite ibihamya, ashobora kwitwa umunyakuri mu maso y'abantu, ariko mu by'ukuri atari umunyakuri. Umuntu ashobora kukurenganya ukabura uruvugiro, ukabura aho umenera, ariko uyu mwami w'abami aca imanza zitabera. Azi ibiri mu mutima wawe, azi ukuri ko mu mutima, ngo kandi arwana intambara zikwiriye. Mwibuke ko Imana ijya yita Uwiteka Nyiringabo, umwami wacu ajya arwana intambara zikwiriye. Burya nturwana wenyine, iyo uri mu rwana intambara zikwiriye, nawe komeza uhagarare mu mwanya wawe kandi ntunamuke. Izina rye kandi ngo yitwa umwami w'abami n'umutware utwara abatware. Dufite umugisha nshuti y'Imana isi idashobora kuduha. Kuba Kristo ari mu ruhande rwacu, kuba twarahamagaye, kuba twaratoranyije tugakizwa, n'ubuntu isi idashobora kuguha wikwemera kubutakaza. Ku murongo wa 19 ngo nuko mbona ya nyamaswa n'abami bo mu isi n'ingabo zabo bakoraniye kurwanya uhetswe na ya farashi n'ingabo ze, bakoraniye kurwanya Kristo n'ingabo ze. Ngo iyi nyamaswa ifatwa mpiri na wa muhanuzi w'ibinyoma wakoreraga ibimenyetso imbere yayo, akabiyobesha abashyizweho ikimenyetso cya ya nyamaswa n'abaramye igishushanyo cyayo, nawe afatanwa nayo. Bombi bajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuko ari bazima. Abasigaye bicishwa inkota ivuye mu kanwa k'uhetswe na ya farashi. Ibisiga byose bihaga intumbi zabo. Imbaraga zikuzima uko zangana uko ariko kose, hari umunsi zizacirwaho iteka. Umuhanuzi w'ibinyoma, abakozi ba Satani batandukanye, Satani ubwe, imbaraga zose z'umwijima, uburyo zakoresheje arizo zose, hari umunsi bizacirwaho iteka. Ndakwinginze komeza uhagarare ku kuri kandi uharanire kukumenyesha abandi. Iherezo ry'iyi si hari umunsi rizaba, kandi kizahanwa ni Satani n'ubugizi bwa nabi bwose. Wikwemera kuba muri urwo ruhande rw'abazahanwa. Uyu munsi umukiranutsi ashobora kugerwaho n'ibyo. Uyu munsi mukiranutsi ashobora kugerwaho n'ibimunamura kugira ngo atakaze icyo ngicyo yasingiriye. Ariko renza amaso ahangaha urebe no ku iherezo ry'ubu buzima. Imana iguhe umugisha, Imana ikugire neza, ugire umunsi mwiza.